kwezi kwa gatanu naje guhura n'ikigeragezo gikaze umugabo yenda kunyica umudugudu ukagira uhagaze ku rugo n'amashoka n'imihoro nigira inama mu byo twakoraga twaracuruzaga tunatumye nigira inama yo gushaka itike mu byo turi gucuruza umugabo yahunze leta kuko yari ashaka kunema yo kutorongera nkigira ahandi ndatorongera njya ahantu ku karere ka Burera nkajya nkora ndi kureba kuri YouTube nkabonaho profeti ndamuhamagara ndi ku karere ka Burera nawugira ngo nsengera ndaremerewe hashize ukwezi naratorongeye no kurya no gukodesha ni ukwiyambaza inshuti n'abavandimwe arambwira ati nsengere ukorere igitangaza tusishaka gusubira mu rugo niho ya byari bimeze nabi ntabwo nshaka gusubira mu rugo ahubwo bari no kumpamagara kuri telefone ngo urugo rwanjye umugabo yaruzanye n'undi mugore nahubwo mbohoreza ibyanjye nuko arambwira ngo ngiye kugukorera igitangaza arambwira se ntabwo washobora kuza gusenga aho tuba turi gusengera ndavuga ati n'itike byose ni ukugira ati se waguze intebe ebyiri za plastike n'urusengero kugira ngo nawe Imana ikugire neza nawe wakagombye gukora urugendo ukaza ku musozi ugasenga ndavuga nikiretse niyambaza na mama nkagira ute ntacyo arambwira cyo byihorere ngiye kugusengera niba ntacyo ufite Imana iragukorera igitangaza nza hano gusenga ari umuntu mfashije kugira ngo n'ubwa kabiri ngeza kugira ngo mbone itike ndasenga bisanzwe ariko numva umutima wanjye natashye ntuje nkeye numva ko ibyanjye Imana izabikora igitangaza ari Imana yankoreye buracya ariko ari amatora buracya ari amatora babandi bari barigometse mu byanjye baranze kubivamo njye n'abana twaratongeye dusaba igikotoro cyangwa umuceri baje gukubita umuntu mu kabari saa sita z'ijoro babashyira ku rubuga rw'umurenge wa mugabo arahamagara ati icyo banguka uze njye bagiye kumfunga uze urebe ibyawe ndashima Imana ko yandinze amashoka ikansubiza n'urugo rwa ni mu mwere Imana icyubahiro kandi naje no guhigura haleluya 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 mpagaze hano nanjye ndi gushima Imana nkaba nitwa Nyirakwezi Beata nkaba naturutse ku karere ka Gakenke ubwo gushimira ku Mana kwanjye njye natangiye kugera hano mu kwezi kwa kabiri mpagera mfite uburwayi bukaze cyane indwara bita sida iyo ndwara nkaba nari nyimaranye imyaka 23 umugabo yarayizanye arangije kuyizana umugabo yahise apfa abari njye usigarana abana asigira abana batanu ariko cya mbere ndashima Imana muri abo bana batanu nta n'umwe wanduyemo ubwo rero njye nageze hano naje gusengera hano ngeze hano baradusengera pe ntabwo nubwo porofete yankozeho njye nakundaga gusengera ahantu kuva kera umugabo wanjye akimara gupfa nagiye ngenda na za gisenyi hose ngenda ari amashengesha njyanye aho hose agenda bakambwira ijambo ryiza bati kubera wafashe ubwo burwayi ntiyandarike ugafata imiti neza umuntu uzakira kubera kwizera kwawe nene ahubwo ngubwo rero njye maze kugera hano nakomeje kuza nza hano nabona agatike nkaza hano nabona wa gatatu ugiye kugera nta tike mfite nkagenda nkajya mu cyumba ngasenga nkasenga cyane naje kubona nkaba ningize Imana mbonye umuhire arangurije nkaba ndaje hano ikindi cya kabiri nari maze iyo myaka yose nari ngirangije ntajyama ngo sinzire nta gatotsi nagiraga nkajya kwa muganga nkabwira muganga ngo ibirimurama byose umbabarire umpene ikinini cyo kugira ngo mbone igitotsi muganga akambwira ati nta gitotsi ntabwo naguha ibinini byo kubona igitotsi kuko nimba uri umuhinzi ntiwazabona uko uje guhinga ibyo nkabyihorera ariko kuva nagera hano mu kwezi kwa kabiri ndajyama nkasinzira ndya n'ibiryo bya saa tatu ibiryo bya saa tatu mbirya ndimo nabwo izotsi ndimo gusinzira sinahingaga ngo neze kuva umugabo wanjye yapfa ntabwo nahingaga ngo neze nahingaga ibishyimbo nkatahuka nakagiye ngahinga ibigori nkatahuka nakagiye nkavuga ngo mana ko mpaye ikigeragezo umugabo akansigira ubu burwayi none ukaba yaransigiye n'abana batanu ubu aba bana nzabareresha iki mfite iyi mirima yose kandi ntayiraza nkaba ngihinga nkaba nta kintu mbona
nariko kuva nakandagira hano mu kwezi kwa kabiri ukwa gatatu narahinze ibishimbo nariye igishogoro nariye ibitonore narasharuye mana mbona n'imbaraga zo gukorera inanasi porofe ibishimbo nahinze uri kumva nakuye makero nakazanye inanasi nkorera maganye n'inanasi zirenga esheshatu zo kugira ngo wakize ababasitsi biriyehe mama biriyehe imireke fungura ndeba ko kananasi niba karimo nabinzanye rwose kugira ngo nawe urebe icyo nkora kubera imbaraga wampaye kananasi karatuma ijwi rigaruka neza rero ibyanjye nibyo ngibyo ndigushima nibyo itarankorera izabinkorera imana nikomeza kumitike porofeta zarindangira uyu mwami mukorere binyuze vuba kabisa haleluya nanjye ndashima nitwa Kankuyobera Sira naturutse mu murenge wa Ntyazo mu karere ka Nyanza ariko nageze mu kwezi kwa gatanu ku itariki 20 nzankurikiye umwana w'umuhungu wari uje kwiga aje kwiga yigaga inyamata ubwo umwana tumwohereza kuri 12 z'ukwa gatanu aje kwiga tumuhana minerivare umwana ageze ino hano asanga murumuna we aho yabaga kuri 16 z'ukwa gatanu bahura n'ikibazo umwana bahita babafata bajya kubafunga bari babatwaye telefoni bafashe uwayitwaye kubera ko bari abana batazwi igihe niko nabibonye bahita babajyana kubafunga kugeza nino saha ndashima Imana kuba narageze muri Kigali nkabona ko izabigira Eric ko ataza kwiga bimeze gute turababwira ati umwana twaramwohereje yaje kwiga tumuhana minerivare none ntabwo tuzi impamvu atireka dati ntawe uhari ubwo yewe naragiye mugabo arambwira ati genda ujye ku ishuri ujye kureba ndagenda mageze kuko nsanga umwana ntawe uhari bahita bama ibikoresho byenda bitahana turagenda kuri ribu iwacu twari twarihanaguye turarira turihanagura turavuga ngo umwana ngo ibyo byararangiye ubwo ngubu ubwo ribu ntiyakoresheje ikoranabuhanga batwereka nimero yavugiyeho nyuma baraduhamagara ati hari nimero tubonye nimuze tuyibahe muyivugireho tuyivugiyeho baratubwira ati umuntu aratubwira waho Kimisagara ati Mugisha na uko izabigira Eric barafunze batubwira icyo bafungiwe tiriko bararenganye ndavuga ni mana ihabwa icyubahiro urakoze kwamenye na aho bari ubwo nibwo nahise nzanyoboza nza hano muri Kigali ubwo ndagiye igikondo abana ndakererwa sinababonana babonye ku munsi wa gatatu abana turavugana kugeza nino saha ndacyabakurikiranye ejo navuyeyo n'ubu barambwiye ngo nzasubireho nagerageje gutanga ikarita y'ishuri y'umwana ubundi hari umwana mutonya aratarafatiranga muntu atanze icyemezo cy'amasoko ariko ndashima Imana kuba narababonye ndashimira n'urusengero rwampaye icyizere ko abana banjye ngomba kubabona mumere umwana Imana icyubahiro amen reka tukamere Imana amashyi tuyihereze icyubahiro kuko ishobora byose yabikoze